Yego. Ese uko mwahagurutse ni mukuzi muzi ko mwahereye hasi. Ese icyo kintu ko mutakibuka kuki mutafasha na bene so nibabona mubatije ukwezi cyangwa icyumweru bazagira ishyaka. Yego. Bazakorwa nabo n'isoni zo kugura ibyabo. Ariko nanone niba ari kukubwira ati shima Imana ko yagize neza koko ukabikura ku mutima ukumva ko yakugiriye neza. Ariko ibikuvuye ku mutima wari kubikora nta ukubwirije. Nyine birumvikana ariko nanone umenye ko hano nanone tuza tubwira abantu shima Imana ko igiye kukugira. None nayishima nituba turi kubimubwira. Reka Forora oya rwose ntabwo turi bucyumvikaneho. Umva iki kintu. Reka tuve yenda mu ngo tujye mu butayu sibyo. Hara nkanjye mbere bambwiraga ko Imana cyane iba mu butayu, iba mu buvumo. Urumva mwumva ko ya Mana ndamutse nyisengeye mu rugo cyangwa ahariho hose buri Imana ibihari. Abantu bari kudukurikira batwumve kandi badutega amatwi. Imana buriya iyo warushijeho kuyegera cyane ahantu hose, yewe umwana ararwaye yabuze ibyiringiro, umugabo ararwaye yabuze ibyiringiro, umugabo arwaje kanseri yabuze ibyiringiro, umwana yabuze kivuriza, yabuze amafaranga yo kuvuza. Nta wundi utanga ibyo byose, nta wundi utanga ibyishimo, nta wundi utanga guseka, nta wundi. Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Bakunzi b'Imana Irahari TV, bakunzi b'ijambo ry'Imana, turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe aho muherereye hose, abari hano mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu mujyi wa Kigali no mu ntara, abari hanze y'igihugu hakurya y'umugabane wa Afurika, ndavuga diaspora by'umwihariko, mwese tubasabiye umugisha w'Imana n'amahoro atangwa na Nyagasani. Kuko mubibona imbere yacu hari umutumirwa, mwese muri kumureba, nanjye ndimo ndamureba. Nkuko bisanzwe rero ndagira ngo abanze abasuhuze, namara kubasuhuza dukomeze ikiganiro. Ndabasuhuje mwebwe mukurikiye Imana Irahari TV, ni ukuri mbahaye ikaze cyane muri iki kiganiro. Ibintu byose turi buze kuvuga ni ukuri muze kumfasha tuze kubana. Imana iratugirira neza, Imana ndumva iri buze kuba hagati muri twebwe. Hanyuma ngiye uri imbere yanyu nitwa Uwambajumukiza Florence, ku mazina y'abana nkaba ndi mama Biri. Ikindi mfite abana 2 n'umutware. Murakoze cyane, Imana iguhereza umugisha. Ati ni Florence ariko izina ry'umugisha nitwa mama Biri. Mama Biri, amakuru yawe? Makuru ni meza. Wari umaze iminsi ubahe ko twakubuze? Narindi mu tuntu twinshi, ariko Imana ishimwe ko nongeye kuboneka. Imana ishimwe ko wongeye kuboneka. Hanyuma bisanzwe utuntu twishi wari urimo n'uduki, nimba atari ibanga, utuntu twinshi wari urimo n'uduki? By'utuntu twinshi, by'utuntu twinshi. Urabizi nawe umubyeyi, ibintu abahugiyemo, abahugiye mu bana, hugiye mu kazi ko mu rugo ndetse n'ibindi. Ntacyo, urakoze cyane, nibyo twese turabizi. Mama Biri, uheruka kwiyiriza ubusa no gusenga? Yego. Kubera iki wabikoze? Kubera iki? Nese ubu ngubu wakwiyiriza bitewe n'iki? Gusenga se ko kutubeshejeho. kandi buriya gusenga kwiza no kwiyiriza ubusa Pasika. Gute nyine? Iyo wiyirije ubusa Imana irushaho kubana nawe, Imana irushaho kuguhishurira ibyari bihishwe byose.
imana ihishurira umuntu wiyirije ubusa gusa. oya simvuze ko yihishurira simvuze ko yihishurira umuntu wiyirije ubusa gusa, ariko cyane akenshi iyo wayibaye imbere nayo ikuba imbere. Ndagira ngo unsobanurire kuri iki kintu mpora nibaza. N'abantu benshi baca mu gikari bakampamagara bakakimbaza. Yego. Kuki hari abasenga biyirije ubusa abandi ntibiyirize ubusa? Biterwa n'iki? Yego. Tubona abantu bajya ku musozi bakajya mu ishyamba gusenga, bakajya mu buvumo, mu butayu n'ahandi. Tukabona n'abandi basengera mu ngo. Yego. Tena tukabona n'abandi basengera mu rusengero gusa. Kw'Imana dusenga ari imwe. Ni gute bayisenga mu buryo butandukanye? Murakoze cyane kandi murakoze kumbaza icyo kibazo. Hanyuma reka tuve yenda mu ngo tujye mu butayu, sibyo? Nkanjye mbere bambwiraga ko Imana cyane iba mu butayu, iba mu buvumo. Urumva? Mwumva ko ya Mana ndamutse nyisengeye mu rugo cyangwa aho ariho hose buri Imana ibihari. Abantu bari kudukurikira batwumve kandi badutega amatwi. Imana buriya iyo warushijeho kuyegera cyane nayo irakwegera. Yego. Cyane Imana turayigendana, sibyo? Yego. Turayigenda, turayivugana, turayikorana ibintu byose. Imana ibiri mu ruhande rwacu. Nubona babandi uba ubona batari gusenga, batari kugira ute, nuko Imana iba itari muri bo. Nitura muri bo izakwereka icyo ugomba gukora. Hari igihe ikubwira ati mwana wanjye ngwino unsange mu butayu, niho ndaguhishurira bya bindi byose bihishwe nashaka ko abandi bamenya. Urumva? Mwana wanjye ngwino, ntabwo ngushaka muri abo bantu, ngwino mu butayu. Mwana wanjye ngwino hano. Abantu duhamagarwa bitandukanye. Hari abahamagarirwa mu butayu, hari abahamagarirwa mu rusengero, hari abahamagarirwa mu byumba. Imana iduhamagara bitandukanye, Pascal. Imana iduhamagara bitandukanye. Mama Biri, ni icyo umuntu yakora, ni icyo umukristo yakora kugira ngo Imana imusohoreze amasezerano? Urakoze. Ikindi kintu ngomba kubabwiraho ni uko akenshi cyane iyo turi gusaba Imana tuyisaba nabi, sibyo? Cyangwa ukaza nk'umukozi w'Imana akaza akamanurira ati Imana irambwiye ati mwana wanjye umwaka n'uyu nzakugirira neza, nzagukura ahangaha nkugeza ahandi, sibyo? Muri uwo mwaka wabigeramo ukabibura. Nyamara hari ukuntu witwaye nabi kugira ngo hari igihe rega tujya dusubiza amasezerano yacu inyuma. Kandi ikindi Pascal, nubona utari gusubizwa ntabwo ari wowe wenyine. Hari igihe Imana ikureba ikabona ufite kwihangana, ikareba udafite kwihangana, wa wundi ushobora kwimanika mu mugozi, wa wundi byarangiranye akaba ari uwe iheraho. Urumva? Hari igihe ikubwira ati mwana wanjye nzakugirira neza muri kiriya cyumweru, wabona itakugiriye neza ugatangira ukavuga ati Mana kuki utangiriye neza? Hoya, ibyawe buriya ibibizi, ibi bisobanukiwe. Igihe isaha yawe nuko ibitaragera, isaha yawe nigera Imana bya bindi byose yakubwiye buriya nuko isaha ibitaragera, Pascal. Kandi ikindi hari ukuntu dusaba tugasaba nabi, tugasaba nk'abapfapfa. Niba Imana ikwemereye ikintu, none se Pascal reka nkubaze ko we umwana niyiga, umwana wawe niyiga, none se naza ukamubwira ati mwana wanjye nzakugurira akandi kaniforume kugira ngo ujye uhindura, sibyo? Umwana agahora gutitiza ati papa kutangurira buri kanya ukutashya ati papa ndabihaze uwo mwana uzamugurira?
hari igihe nanone agutera umujinya, ariko ndagira ngo uze kudusobanurira aho hantu, ndibuze kubasobanurira kugira ngo abantu badukurikiye nyine ndibuze kubasobanurira baze kubyumva neza. Umpaye urugero rw'umubyeyi n'umwana. Yego. Mbonye umwana uri gutitiriza umubyeyi we kugira ngo agire ikintu amukorera, kandi abarokore birirwa basenga, rimwe na rimwe bamwe bakareka n'ibyo bakora, bakavuga ngo Imana yambujije gukora, cyangwa se njye nahisemo kureka gukora kugira ngo mbone uburyo mbana n'Imana neza nsenge. Ndagira ngo uze gutanga umucyo kuri iki kintu. Eske kuba umuntu hari ibyo aretse akagira ibyo akora by'amasengesho nicyo gituma Imana imutabara? Kuko umwana w'umuntu we aho ngaho wari ugeze, umwana wawe ntiyagutitiriza rimwe kabiri gatatu ufite ikintu ngo ubure kukimuha. Kandi Bibiliya iravuga ngo isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka Imana. Nyine abo bantu basenga bakamara imyaka myinshi batitiriza Imana, kandi ijambo ry'Imana rivuga ko isi n'ibiyuzuye ari ibyayo, kuki batabihabwa? Icyo kintu nicyo ngira ngo udusobanure nk'umuntu w'umukozi w'Imana, kuki batabihabwa? Hanyuma nyine reka dukomeze dusobanure kino kintu. Urumva nk'uko wavuze ngo abantu b'Imana hari bamwe bareka akazi, abandi bakareka ibyo bari barimo kugira ngo babane n'Imana cyane. Ni byiza kubana n'Imana cyane, ariko nanone hari igihe tubiburira mu bwenge, ugasanga uvuye mu rugo guhera ku wa mbere ukageza ku cyumweru, abana bawe nuzi uko baramutse, umugabo wawe nuzi uko yaramutse, umugore wawe nuzi uko yaramutse, yewe ugahera ku wa mbere ugenda ngo uri gusenga Imana. Ese mu by'ukuri aho ni waba uri gusenga ya masengesho y'abapfapfa? Wisabira iby'ubutunzi gusa, wisabira iby'indamu gusa, aho kwisabira ubugingo. Arega ubugingo nibwo bwa mbere, Pascal. Nase Florence, ukiraho reka nkubaze, mbese ngira amatsiko. Ibintu, ubutunzi n'ubugingo ku mukristo bisumbana bite? Birushanya agaciro gute? Ko njyewe nanjye njya ngirirwa ubuntu nkajya gusenga, ariko ntabwo ndasanga guru cyangwa se umuntu uri gusengera ubugingo gusa. Akenshi usanga abantu basenga bavuga ngo Mana duha amamodoka, Mana duha amataje, Mana dore maze imyaka myinshi narabuze uwo twubakana ndi umukobwa naheze kwishyiga, Mana ibi n'ibi, agakesha ijoro n'irindi, umwaka ukarangira undi ukaza, kandi ukabona ya Mana ari gusaba ntiri kubimuha. Sibyo? Yego. None hagati aho ari ibintu n'ubugingo, ubundi ikintu abakristo twakagombye gusaba ibintu nka bine by'ingenzi, sibyo? Bine by'ingenzi: ubugingo, imbaraga, Mwuka Wera no gukomera. Kuko muri uru rugendo Imana itaguhaye gukomera, itaguhaye imbaraga, itaguhaye Mwuka Wera, ikindi ikaguha kwihangana. Mu by'ukuri ibyo byose ubifite, wagize ngo bwa butunzi ni waba ubwibitseho. Iyo ufite Umwuka Wera ukagira no kwihangana, ukagira n'ubugingo, ukaba ufite ubugingo, ukagira gukomera, ukagira n'ibindi. Umva, mu by'ukuri ibyo byose Pascal, ubaye ubifite waba ubuze iki? Kuko iyo ufite Kristo muri wowe ntacyo wabasha gukena. Niko n'indirimbo ibitubwira ati iyo ufite Kristo muri wowe nta na kimwe wabasha gukena. Waba ukennye iki? Ari ibiryo uba ubifite, buri kintu cyose. Iyo ufite Kristo muri wowe uba ufite ibintu byose. Uri n'amatwi yumve icyo Umwuka abwira amatorero. Na hanyu bakunzi bacu ho gusesengura mukumva ibyo uyu mukozi w'Imana ari kuvuga. Aravuga ati ufite ubugingo ukagira amahoro, ukagira Umwuka Wera, ukagira imbaraga, ukaba ufite imbaraga, gukomera, ukaba ukomeye, byose ubu bifite. Arega ibindi byose ni inyongera Pascal. Ati ibindi ni dore reka nze nkubwire. Hari imvugo abakozi b'Imana mujya mukoresha ntari nasobanukirwa. Muravuga ngo
nimushake ubwami bw'Imana, ni nako Bibiliya ivuga, si Bibiliya ivuga, naho ibindi muzabyongerera. Wari waburara? Oya, ntabwo uraburara. Okay. Yenda ariko sindaburara. Ariko inzara uzi ko iryana. Biroroshye kujya kubwira umuntu uburaye gatatu, umuntu uburaye kabiri, kumubwira ngo ushaka ubugingo, ibindi byose uzabyongererwa. Ishyire mu cyimbo cy'uwo muntu. Usibye ko yenda uwo muntu uri muri icyo kigero ntushobora kumubwira ngo ashake biri ibindi byose azabyongererwa, ntabwo yabyakira vuba. Ariko nanone reka nkubwire, uzi ko umuntu wariwe n'inzara cyane no gusengesha no kuzamura isengesho byanga, wari ubizi? Ndabizi. Inzara ishobora kukurya kugira ngo ujye hariya muri saro ngo uzamure isengesho. Niyo ugiye mu butayu, ndakurahiye amasengesho ubujyanye yandi y'indamo, ndakurahiye iririya sengesho ntago rigerayo. Ubwo tukiri ku masengesho, mfite ikindi kibazo nshaka kukubaza nk'umukozi w'Imana, kandi maze kubona ko uri mu mwuka wera w'Imana. Pasiteri mu rusengero, tugeze kwa pasiteri, abwira abantu ati nimuzane amafaranga twubake urusengero, twubake amashuri, dukora ibikorwa, nimuture mbese mwitange. Abantu bakayazana. Bwacya umukristo yakena akabura yo kwishyura inzu, akabwira pasiteri ati nabuze yo kwishyura inzu. Pasiteri akamubwira ngo pfukama ngo usengere. Kandi pasiteri we yamukeneyeho amafaranga, wa mukristo arayajyana. Ariko umukristo akeneye yo kwishyura inzu, pasiteri ati pfukama ngo usengere. Icyo kintu mu by'ukuri urumva gikwiriye? Nimba pasiteri, ndagira ngo uze kucyumva neza kugira ngo uze kukinsubiza wakitondeye wagitekerejeho. Niba pasiteri akenera amafaranga akayaka abakristo, abakristo bakenera amafaranga yo gukemura ibibazo byabo, pasiteri ati nimupfukame hasi mbasengere. Kuki abakristo bo badakwiye gusengera pasiteri kugira ngo nawe wayabone aho kumuha duke bafite? Ahubwo ugasanga bamuhaye twa tundi duke bafite, babuze icyo bakemuza ibibazo byabo, bamugarukaho akababwira ngo nimupfukame mbasengere, kandi imbere atarasenze ngo amafaranga aboneke. Ndagira ngo icyo kintu gitangeho umucyo. Wowe ucyumva ute? Wagisobanura ute? Wagitanga hihe nama? Urakoze cyane. Ndabizi abantu bari muri uriya murimo babazwa byinshi kandi n'abandi babona byinshi, sibyo? Ariko pasiteri akubwiye ngo zana amafaranga twubake urusengero, ndumva atabagiye kuyajyana iwe, sibyo? Hanyuma nawe waba uri kwizigamira ejo hawe. Urusengero uri kubaka abana bawe bazarusengeramo, sibyo? Intebe uri kugura abana bawe bazazicaraho, sibyo? Ikintu cyose uri gukora muri urwo rusengero ujye umenya ko uri gutegura ejo hawe h'umwana ndetse nawe. Ikindi nanone urayamaze, usanze pasiteri. Ese pasiteri yego amafaranga nanone umuntu aba yabahaye yose siko yenda yose akora urusengero, ariko nanone umenye ko nabo hari andi bazana kugira ngo rwa rusengero rwubakwe, sibyo? Hanyuma rero iyo icyo kintu kibayeho ukaba wagira nyine iyo nzara, ukasanga pasiteri akakubwira ngo pfukama gusengere, nyamara ryasengesha gusengera n'ukuri rishobora kuruta ya mafaranga. Ariko nyine twebwe twatangiye tuvuga ngo abantu basenga igihe kirekire, bagasenga imyaka myinshi, ubutabazi bukaba bakure, ndetse bukabageraho barasufuye bageze kure. None wowe pasiteri yayitsamuye rimwe, yavuze rimwe, urazana amafaranga. Kandi abapasiteri b'iki gihe muri iyi generasiyo bafite amabotike, bafite amaduka, bafite amamodoka, bafite amabizinesi. None umukristo bamusohoye mu nzu, ahungiye kwa pasiteri, bansohoye mu nzu, kandi hano natanze cya 10,
mpatanga amaturo ndetse ntanga n'indi mirimo ndayikora, ariko aje ahahungiye, ariko mugabo ntabivuze. Birakwiye ko pasiteri amubwira ngo pfukama ngo usengere kurenza uko yagakwiye gukora nawe muri za bizinesi ze, nawe agashyigikira wa mukristo nawe ujya uza kumushyigikira kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere. Icya mbere birakwiye ko amusengera, ikindi akamusengera anakora muri yandi akamuhereza, kuko namuha isengesho ryonyine wa mukristo azagenda avuga ati se amafaranga mu by'ukuri niba afite, arega amafaranga siyo tuvuze yonyine, ashobora kuba aje kugusaba amafaranga mu rugo nta kintu na kimwe yasize mu rugo. Ese niba madamu wawe uzi ko muri sitoke harimo cyangwa muri butike harimo, wowe ukabona ntiwakora ku mafaranga, ese wakoze kuri bya bindi. Umukristo azagenda yishimiye isengesho umuhaye, yishimire no ku butunzi umuhaye. Ibyo ngibyo wa mukristo azagenda gusabira umugisha, nawe ugira umugisha, ku bana bagendeho, ku muryango wawe bagendeho. Ariko icyo ngicyo nutagikora niwo wamuvumo. Ariko mukozi w'Imana Florence, iyo umuntu ari pasiteri ubuzima bwe 60%, uretse ko kera byabaga ari nk'100% kuko nta mupasiteri wakoraga, ariko ubu ngubu tuvugana 60%. Uburyo pasiteri abayeho abakristo be babifitemo uruhare, sinzi niba tukemeranye. Kuko ararya kubera umurimo w'Imana arimo arakora. Arega hari n'ababikora ku bw'indamu. Oya, abo ngabo bihorere, twebwe turi ku mupasiteri. Nta nubwo twarobanuye, kuko buri murima wose urimo urukungu ukabamo n'iki n'amasaka. Njyewe rero icyo mbona, wa mukristo niba yarakoze ibikorwa ku rusengero, ntabwo akwiye kugera ku rwego rwo kuba yarwaza umuntu agahera mu bitaro yabuze yo kwishyura, cyangwa se yasohorwa mu nzu, cyangwa se yabura icyo akora kandi yarabikije mu nzu y'Imana. Bibiliya iravuga ngo ntimukizigamire mu isi, mujye muzigamaho inyenzi n'ingese zigira gute zitaba. Bisobanuye ngo ujyanye ikintu mu rusengero haye Imana, kandi uhagarariye Imana mu rusengero ni pasiteri, ategerezwa kureberera baba Kristo ubuzima bwabo mu mubiri ndetse no mu mwuka. Ariko njye mbona bakunda kurebera mu mwuka gusa. Njyewe rero mbona akwiye kubanza gukora muri ya mafaranga atunze, yaba atanayafite abafite inshuti, nk'uko nawe ajya yitangisha abakristo, akabanza akamukemurira ikibazo, isengesho rikaza nyuma. Nyine birumvikana, ariko nanone buriya umuntu nakugana, buriya isengesho naryo ni irya mbere Pascal, urumva. Ariko bizaba byiza namusengera akanakoramo, akamuhereza. Namuhereza rero bizaba byiza ku Mana, bibe byiza ku muntu afashije, bibe byiza no ku bandi bose. Kandi n'ibyanga naho ngaho arafite wa mungani, arafite imiryango, arafite abandi bakristo bayafite, nagende bakorakoranemo, bafashe uwo muntu ufite ikibazo. Uwo muntu mu by'ukuri urumva yacika aho ngaho, n'urwo rusengero ahita ajya kuzana n'abandi bayobozi. Turacyari mu rusengero, niho turi. Ahita ajya kuzana akababwira ati nimuze mbajyane, nimuze, ati hariya haba Imana. Ariko wowe pasiteri nudakora ibyo ngibyo nkubwiye, azajya ahora avuga, nuzajya ujyaho kunuza ukajya kwigisha, azajya ahita ahaguruka yigendere. Nukuri uri n'amatwi niyumva. Hanyuma hari ikindi, turacyarimwe indani mu rusengero ahitiriwe izina ry'Uwiteka Imana. Wari wagira ahantu bari kwitangisha ikintu icyo ari cyo cyose, bamwe bakazana ibyo kurya, abandi bakazana imyambaro n'ibiki byose. Yego, warabibonye. None njyewe nagize ikibazo, mu by'ukuri ko abantu bitanga bakazana ibyo kurya mu rusengero, hashira akanya bikagurishirizwa mu rusengero. Ntabwo ari byo. Kandi noneho bikanagurishwa ku giciro
kiri hejuru cyane y'igiciro kiri ku isoko. Naguha nk'urugero, umuntu azanye inanasi iguzwa 1000 bayishyize hejuru ngo 5 ngo 6 ngo 7. Ririya so iyo bafashe urusengero bakarushyiramo isoko, ni nka rya soko ry'imburamumaro cyangwa rya soko Yesu yasanze bari gukiniramo, bari gucururizamo, bari kurukorera biriya byose. Reka nkubwire, ndagira ngo ugire ikintu ubwira aba banyamadini. Yego, byagenze gute ko inzu y'Imana bayihinduye isoko, kandi noneho rikaba ari n'isoko ntabura kwita ko ryambura abantu, ryambura abakristo? Kuko niba inanasi iguze amafaranga 1000, barangiza bakayigurisha 15,000, ndagira ngo ahantu abantu banyumve neza, kandi ku isoko igura 1000, kandi no mu rusengero bafitemo abantu batabona ibyo kurya, na duke babonye bazana ituro, badufata ari ituro bakaza bagatura mu rusengero. None ibyo kurya bije mu rusengero, ijambo ry'Imana riravuga ngo inzu yanjye ntimuzimo kuboko kugira ngo inzu yanjye ihore mu ibyo kurya. None bigezemo ntibinarayemo, bahise babigurisha, kandi bafitemo abashonje, kandi bafitemo n'abatagira akazi, kandi abo bantu bitabira gahunda z'idini. Gira ikintu wambwirira ayo madini akora gutyo cyangwa se abo bashumba, kuko mbikubajije, kuko nabibonye ahantu hatari hamwe, hatari habiri, hatari. Ariko cyane aho hantu ngiye nkunze kuhabona mu cyaro, keretse umuntu nazatega. Ariko reka tubwire cyane bari abantu bo mu cyaro, ni ukuri wowe mubyeyi ukunda kwitangana ibyo pe, ariko wijyana ibintu byawe ngo bongere babigurishe, bijyana ubabwira ati babitekera abashyitsi, kuko nanone biriya bintu Pascal ntago baba babijyanye ngo babishyiraho gusa. Urumva, baba babijyanye kugira ngo babihe abashonje, cyangwa babitekere babashumba, cyangwa se babandi baje babasanga. Uzi ko hari n'umuntu Pascal ushobora kujya kubwiriza ahantu yaburaye, ariko uvuga ati ngiye kubwiriza ariko Imana imfashe njye. None abonye bazanye ibitoki, bazanye imineke, bazanye inanasi, bazanye ibinyomoro, abonye barabigurishije, kandi yaje ku murimo w'Imana, aho hantu uwo muntu aratahana nimba n'agahinda atigeze abona. Urumva, ariko reka tubwire na bano bantu babifata bakabijyana. Niba ufite umukene muturanye, ukagira akana k'akabobo uhora ubona kazenguruka karabuze, mbese gahora kazerera, ukabona umuntu yirwa ku muhanda nagira haryama, ese mama, ese muko, ese papa, ntago wafata ibyo bintu ukajya kubifashisha muri ba bantu? Utwo dukaruka dushyira wa mukene udacana, ugumuye abakirisitu, ucana rimwe, ugumuye abakirisitu bakuye mu rusengero. Ceceka, nagomba kwe mu rusengero, urabagumuye. Turi kuvuga kuri bya bindi bajyana bikajya kugurishirizwa hehe? Mu rusengero. Ariko niba ubijyana mu by'ukuri ukabishyira abadiyakoni cyangwa pasiteri, bakabijyana hahandi, cyangwa ukabuze ko barabifashisha abakene barimwo mu rusengero, sava bifata ubijyane. Ariko nanone niba wari gufata ibiro 5 bigabanyemwo, umwe muhe 2 n'inusu n'undi 2 n'inusu, Imana izagukubira, Imana izakugororera, izaguha ibiruti byaba abandi bose ujya ubona. Imana uzagiraho umugisha, ugirira uwo muntu umugisha, ndetse no mu nzu yayo uhagirira umugisha. Ariko niba ujyanye koko yananasi igura 1000 bakayigurisha 5, urwo ni urusengero rw'Imana murimo muracururizamo. Urumva, Imana nizizabahana, Imana nizizahera ruhande, kumwe Yesu yageze hahandi Yerusalemu. Yego, wahabonye inuza kaduruvayi kahabereye. Yego, wabonye ibifaranga yagiye amena n'ibiki byose, ibyo bari bazanye byose kuhacururiza. Nese wagize ngo Yesu byaramushimishije? Reba, nyamara hariya ruriya rusengero barugize hariya bagurishiriza, bahagize nka rya soko ry'imburamumaro. Yego,
urumva buriya niko Yesu arufata niko Yesu abifata buriya hageze yazana inkoni kandi waba ureba ariko mu by'ukuri ibyo bintu byose bajye babitekereza kandi bajye banasoma wasanga bariya ntago baramenya none se ni gute ntabwo baramenya ibintu biri gukorerwa mu rusengero rurimo revera pasiteri tuza ni gute abantu bo mu cyaro bagira amadefo abantu bo mu cyaro bagira amadefo reka nabo mbabwire ubaye uri umuririmbyi uri umudiyakoni bagiye no kukwimikira kuba mwarimu urumva urifasha ugiye gusambanya umugore w'umugabo umuteye inda urumva ngo uri umukire urumva ngo urazwi muri korari ngo urazwi ngo mu rusengero mu by'ukuri nibaguhagarike ubwo mwebwe abantu ni Imana muba muri gukorera ni inzu y'Imana muba muri gutobanga hari umunsi Imana izamanuka reka nkubwire Pascal izabakubita abantu batoba inzu yayo abantu batoba inzu y'Imana mukomeze muyitobe Imana nimubona itabakubise muzangaye ugasanga nukuri ngo nukuri umukire sha ngo nukuri umukire ukagenda ugasambana no muri karitsiye babizi icyo ni ikintu ushaka buretse gato uramutse ugihereye ahangaha abantu badukurikiye ntabwo baza kucyumva neza nyemerera tubararikire kuzumva icyo kiganiro topiki yitwa ubusambanyi mu nzu y'Imana ndashaka ko tuzayiganiraho ariko none twari turi kubibera mu rusengero mbabarira gato ubu yishyize ku ruhande tuzagikurikizaho nicyo tuzakora ndashaka kukubaza ikindi si uko ibyo wari uri kuvuga nabyo bitari byiza ahubwo numvise aho twabitangirira abantu ntibaza kubyumva neza ahubwo tuzabitangira neza mu mizi turebe uko bitangira n'uko bisozwa ndashaka kugira unsobanurira ikindi dufite korari 3 mu rusengero yego harimo korari 2 zaguze ibyuma indi korari imwe ntiragura ibyuma tubonye korari ihagurutse iraririmbye indi irahagurutse iraririmbye bose bacuranga iyindi ya gatatu irahagurutse iririmbye ikoma mu mashyi ikoma n'ingoma gusa kuko itaguze ibyuma icyo kintu kirakwiye mu nzu y'Imana oya icyo kintu bantu baririmbyi bakozi b'Imana turirimba Imana ikururuka ikaba mu ruhande rwayo koko niba Imana iri muri twebwe igatura muri twebwe igatura mu bayobozi bacu yemwe abatuyobora isi cyane cyane turabwira visi perezida dirijante dirija uri kumva ndetse n'ababungirije turababwira iki kintu ni ukuri iki kintu ntabwo gikwiye niba mwene so agize ikibazo cyangwa agifite ese wamufashije muvandi ni gute korari yahaguruka igahagurukana ingoma igahagurukana ingoma mufite ibyuma ese uko mwahagurutse ni mukuzi muzi ko mwahereye hasi ese icyo kintu ko mutakibuka kuki mutafasha na bene so nibabona mubatije ukwezi cyangwa icyumweru bazagira ishyaka bazakorwa nabo n'isoni zo kugura ibyabo ariko nanone niba batanafite ako kanya mube mubatije nabo bacurangire ku byuma nabo bishime ariko njye simbona nko kubatiza kuko umuririmbyi yavuye muri korari ntabwo avuga ngo naguze microphone reka nyijyane yego n'uwaguze senti ntavuga ngo ubwo mvuye mu rusengero muri korari reka nyijyane bisobanuye ngo nimba ibyuma biguzwe bikaba bishyizwe mu rusengero ni ibyuma bije gukora umurimo w'Imana ntabwo ari ibyuma bigiye gukorana n'ihanga runaka irindi rikinagazwe sibyo njyewe ndashaka kugira ngo iki kintu abantu bacyumveho umucyo nanjye mfite uko ncyumva ariko njye nkibona nko guhangana nkibona nk'ahatari ugukorera Imana ahubwo ari ukurwanyana kuko niba hari korari yaguze ibyuma indi ntiyabiguze ngo nuko ngo itabiguze ngo iraririmba idacuranze ntabwo ibyo bintu ari byo icya mbere niba koko twumva ko Kristo ari muri twebwe
twagakoze ibyo Kristo ashaka. reka nkubaze Amakorari menshi ni ukuri nta rukundo bafite. iwanyu wigeze uturana n'akabari? Yego. Akabari k'urwagwa kajya birya bya kera, ngewe naturanye nako, sibyo? Umuntu uri mu kabari imiheha ikemewe, Yego. sinzi niba n'abandi bose bayita imiheha, sibyo? Yafataga agacuma karimo umuheha, Yego. agasomaho agahereza mugenzi we, agasomaho mu kabari, Yego. bakazenguruka abantu bose. None korari imwe iraririmbye iteruye gitari, indi igiye kuririmba barambise gitari. Ese abapagani aho ntibari kurusha abitiriwe izina ry'Uwiteka urukundo? Cyane. Iki kintu ndabizi ko dukurikirwa n'abantu batari bake, ariko wowe dukurikiye icyo kintu ntabwo cyari gikwiye mu bakozi. bazandike muri comment, bandike muri comment batubwire uko bacyumva iki kintu. Ariko iki kintu ntabwo cyari gikwiye mu bakozi b'Imana. Pascal, niba mwene so, niba korari ingenzi yawe, cyane arega turi kubwira abaziyoboye, kuko cyane abaziyoboye nibo babigiramo uruhare. Mu by'ukuri nibagira imitima, bagira imitima ya kimuntu. Nibagira imitima ya kimuntu, ibyo byose ntabwo bizaba imidugararo, akavuru, iminusi, ibyo byose, yewe na ya matiku yose abera hariya, ngo bamwe ni abakire, ngo abandi ni abakene, ngo abandi ntibifashije, abandi barifashije. Ibyo byose nibagira imitima iboneye, ntabwo ibyo byose bizaba, bazajya bafashanya. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo tugire urukundo nk'urwo Yesu yadukunze. Ese mu by'ukuri niba ngukunda ukaba ukunda mugenzi wawe, nkaba nikunda nkaba ngukunda, mu by'ukuri ni gute nzakugirira ishyari? Arega abantu benshi twishwe n'ishyari. Urumva, ntiwifuza ko korari yawe yindi yatera imbere, ntiwifuza ko bagenzi bawe bazana umuntu ukomeye, uri kumva, umuntu uzi kuririmba, umuntu ufite ijwi, baba bumva bahora bamanutse bari hasi. Uri kumva, mu by'ukuri urukundo rusigaye rwaradushizemo. Reka tugire urukundo nk'uko Yesu yadukunze. Nidukundana nk'uko yadukunze, ni ukuri Yesu azururuka ature muri twe. Hanyuma ishyari, inzangano, kutifuriza bagenzi bacu ibyiza, tubirambike hasi, dukore iby'Imana ishaka. Uri kumva, buri muntu wese udukurikiye akora iby'Imana ishaka, Imana izamugirira neza. Hari ikintu maze iminsi nitegereza mu madini atandukanye. Korari yabiri kuririmba cyangwa se abaramyi, ubayoboye akavuga ngo, akababwira ngo dukore iyi danse. Bari ku gatuti, bari imbere, bari guhimbaza Imana. Bagiye guhimbaza Imana. Nimba bageze ku gihe cyo kugenda ikinyuma ngo mugende inyuma, nimba ari imbere mugende imbere, nimba ari ugukoma amashyi mukoma amashyi. Eske ko bari gukora ibintu bari gutegekwa kandi bagiye guhimbaza Imana? Ni ibinejeje Imana cyangwa ni ibinezeza abantu? Nimba binezeza imibiri yabo, ntago hariye baba bari kunezeza Imana, ahubwo baba bari kunezeza imibiri yabo. Nimba bategetse akababwira ngo nimukore geste iyi niyi, mukore danse iyi niyi, akanabivuga muri mikrofone, nimugire gutya, twese tuzamuke dusimbuke, harya ibintu bari gukora ntibagakwiye kubishyiramo ubwisanzure? Twabonye ba Dawidi barabyiniraga Imana bakigaragura hasi, imyitero ikagwa, bamwe bakabaseka ariko akabaza icyo ari gukora ko ari kunezeza Imana. None turi kubona uri guhimbaza, ahimbaza agakora ibyo bo bamutegetse. Mu by'ukuri biriya bintu niko guhimbaza Imana natwe tubikomeze, cyangwa wowe hari kundi ubibona bikwiye kujya bikorwa nkawe nk'umuntu w'umukristo? Nyine nanone iyo uri hariya nyine urumva uba uri kuyoborwa, ariko mu by'ukuri niba ikintu ari kukubwira koko, niba ari kukubwira ati shima Imana ko yagize neza,
koko ukabikura ku mutima ukumva ko yakugiriye neza. Ariko ibikuvuye ku mutima wari kubikora ntawe ukubwirije. Nyine birumvikana, ariko nanone umenye ko hano nanone tuza tubwira abantu shima Imana ko igiye kukugira, none nayishima nituba turi kubimubwira. Reka Flora, oya rwose ntabwo turi bucyumvikaneho. Umva iki kintu, njyewe nshobora kuvuga ngo bitewe n'ibyo Imana yankoreye nimuyihereze icyubahiro. Bayihaye icyubahiro ku bwanjye, ntabwo bayihaye icyubahiro ku bwabo, kuko buri wese iyo yibutse aho Imana yamukuye n'ibyo yamukoreye, ujya kubona ukabona arambuye amaboko aravuze ngo Mana uhimbaza. Nta muntu ugize gute umubwiye. Iryo ni ishimwe riturutse ku mutima. None njyewe ndakubwiye ngo uyu munsi turi kuramya Imana, ngaho mubyino uku nuku icyacumi cy'imbavu, urumva, nimukoma amashi, nimugire gute. Deje ibyo muri gukora muri kubikora mubikorera njyewe uri kubibabwira, kuko nanjye mvuze ngo nimuyimpera icyubahiro, nimuyimpera icyubahiro. Nukuvuga ngo ni icyubahiro tuyihaye ku bwanjye. Uri n'amatwi niyumve, buri wese asesengure arebe nimba urusengero abarizwamo rukigendera ku mwuka wera w'Imana. Florence, ndagira ngo uvuge ijambo rya nyuma utanga umwanzuro, ubundi dusenga Imana. Ikintu cya mbere, ikintu cya nyuma ugira inama utanga ngomba kubwira aba bantu, sibyo? Ikintu cya mbere ngomba kuvuga, icya mbere nuko tugomba kubaha Kristo. Tukumva ko Kristo ari muri twebwe, tukumva ko Kristo ari kugendera muri twebwe, tugakora ibyo Imana ishaka. Uri kumva? Tugakora ibyo Imana ishaka, tugakiranuka ku gato no ku kanini, ku baturanyi ugakiranuka, ku bavandimwe ugakiranuka, mu rugo mu bantu ugakiranuka, ku mutwaro ugakiranuka, aho ugenda ugakiranuka, ahantu hose ugenda ugakiranuka. Numara kandi ikindi nk'uko twahoze tuvuga, uri kumva, gusenga ntago bishira. Uri kumva, wowe genda imbere y'Imana uyisabe bya bintu twahoze tuvuga. Uri kumva, yisaba imbaraga, uyisabe ubugingo, uyisabe mwuka wera, uyisabe kwihangana, uyisabe gukomera, uyisabe ibindi byose Imana izabikongera. Mu by'ukuri n'ubu ufite Kristo muri wowe, ukaba ufite mwuka wera muri wowe, ukaba ufite ubugingo muri wowe, ese mu by'ukuri n'icyo uzaba ukenye Pasika? Umuntu wese wowe wihebye, umuntu wese wihebye, umuntu wumvishe ko byamurangiriyeho, umuntu wumvishe ko naho yatambuka kumva rwose akozwe n'isoni ahantu hose, yewe umwana ararwaye yabuze ibyiringiro, umugabo ararwaye yabuze ibyiringiro, umugabo arwaje kanseri yabuze ibyiringiro, umwana yabuze kivuriza, yabuze amafaranga yo kuvuza, nta wundi utanga ibyo byose, nta wundi utanga ibyishimo, nta wundi utanga guseka, nta wundi usibye Kristo, usibye Imana yonyine yatanze umwana wayo akaza ku isi akabambwa, wowe ukabamburwa. Icyo kintu ujye ugitekerezaho. Niba Kristo yarabambwe ukabamburwa, agakubitwa kubera wowe, akikorera umusaraba bitewe n'ibyaha byawe, biriya byose akabicamo bitewe nawe, ni gute utabitekereza? Yesu ni wowe kumufite, ntacyo uzabasha gukena, ntacyo uzabasha habe na kimwe. Yesu ari muri wowe, Yesu atuye muri wowe, Yesu agendera muri wowe, Yesu akorera muri wowe. Yesu mwegere cyane, urusheho kumusaba ibyo nakubwiye. Ibindi byose ari imodoka izayiguha, amazu meza izayaguha, kuko ibyo byose ni inyongera, ari inzu ni inyongera, amafaranga ni inyongera, n'ibindi byose ni inyongera. Ibyo byose rero nuyisaba, ukayisaba wizeye, Imana izaguha umugisha, iguhe n'ibindi uzayisaba. Hanyuma Imana iduha umugisha, kandi Pasika nawe guha umugisha. Urakoze cyane. Icyo nabwira abantu ni ukwegera Imana cyane, bagasenga, bakarushaho kuyegera, bakarushaho kuyiba imbere cyane.
n'uwiyirizaga rimwe akiyiriza kabiri, uwiyirizaga kabiri akiyiriza gatatu, uwiyirizaga gatatu akiyiriza kane, uwiyirizaga kane akiyiriza gatanu. Reka nkubwire, ibi bihe tugezemo ni ibihe byo gusenga, ni ibihe byo kwegera Imana cyane kugira ngo Imana iduhe imbaraga. Pasikari, iduhe umutaka uzadutwikira. Ntabwo uzi imbere yawe ntabwo uzi ibintu uzacamo. Saba imbaraga zizagucisha hahandi, saba imbaraga zizakubashisha kugera imbere. Murakoze cyane, reka dusenge Imana maze ikomeze itugirire neza kandi irusheho kuduha imbaraga, iduhe gukomera, irusheho kuduha umwuka wera. Mana turagushimiye, Mana turaguhimbaje, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ineza n'urukundo byawe Mana, tugushimiye ko wadukunze Mwami tukiri mu nda za mama. Mana uradukunda tukiri impinja, Mana udukunda dukuze, udukunda tubyaye, udukunda turi abakecuru. Mana nuhimbazwe kandi nushyirwe hejuru. Aya masaha Yesu nanjye ndakwinginze, ndaguhendahenze Yesu, nyemerera urusheho kuba mu ruhande rwacu, nyemerera uduhe imbaraga, uduhe gukomera, uduhe ubutsinzi mu izina rya Yesu. Duhe mwuka wawe wera mu izina rya Yesu, duhe kuba maso, duhe ubwenge mu izina rya Yesu. Turaguhamagaye cyane, uzube mu mitima yacu, uduturemo, utugendemo, utuvugiremo mu izina rya Yesu Kristo. Urushaho kutwiyereka mu bicuku bya nijoro, utwiyereke. Ndasengera aba bantu badukurikiye, aba bantu bari imbere yawe, turabasengeye cyane. Rushaho kubiyereka, rushaho kuba mu ruhande rwabo. Mwuka wera bamanukire, mwuka wera bamanukire, bagenda imbere. Ahataringana uharinganize, ringaniza ibitaringaniye ku buzima bwawe, ringaniza ibitaringaniye mu ngo zawe, ringaniza Yesu. Rwanya kubitira kure mu izina rya Yesu. Ibitavuga Imana kubitira kure, ibitavuga Imana kubitira kure. Katika jina la Yesu, ba mu ruhande rwabo, urushaho kuba mu ruhande rwabo, urushaho kubakomeza. Mwuka wera bagendagende, ubwiza bwawe bagendagende, ubwiza bwawe, igitinyiro cyawe, imbaraga zawe mu izina rya Yesu. Ubiyereke Mwami uko bwije n'uko bukeye. Yaba wa mupapa we, wa mubyeyi we, wa mwana muto we, wa mukobwa we, wa musore we, Mwami ndakwinginze cyane, aba bantu nubagendeho cyane, aba bantu bagendeho cyane. Urushaho kubiyereka, urushaho kuba mu ruhande rwabo. Mana bakubone nk'Imana, ubashoboze nk'Imana, ubafashe nk'Imana, ubagirire neza. Mana turagushimiye, himbazwa Yesu ko hari icyo ugiye gukora. Shyirwa hejuru Yesu ko hari icyo ukoze ku buzima bwabo. Urakoze, urakarama, ni mu izina rya Kristo Yesu urakoze, amen. Urakoze cyane ku kiganiro cyiza uduhaye. Uwiteka Imana aguha umugisha kandi akwagure mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu mubiri. Hanyuma umuntu yakwifuza ko musengana, yakwifuza kumugira inama. Yesu ni byose umufite, ntacyo yabasha guke. Wowe uri mu bibazo kandi ni byose kuri wowe, ntacyo wabasha guke. Yesu ni byose, Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Reka utambutse nimero yawe ya telefone kugira ngo wagukenera abe yaguhamagara. Murakoze kandi Yesu akomeze kubaha umugisha. Iyo ndirimbo ndayibatuye. Yesu nukomeze kumugira ku buzima bwawe,
ntacyo uzabasha gukena, kandi nawe uri mu bibazo humura, Yesu nukuri arahari cyane kandi ari ku buzima bwawe. Yesu azakugirira neza kandi azagutabara, azakurengera. Hanyuma nimero ya telefone yanjye ni 0722 127 5 MTN.